Ikipe y'umukino wo gusiganwa ku igare mu karere ka Karongi, Karong Vision Sports Center, ni ikipe yatangiye umwaka ushize wa 2018. Iyi kipe ikaba yaravutse hagamijwe kuzamura abifitemo impano ndetse no guteza siporo imbere muri aka karere, nyuma y'aho indi mikino urubyiruko rutabonaga aho ruyikinira. Mu gushaka kumenya uko iyi kipe ibayeho, twayisuye aho ibarizwa mu karere ka Karongi, tuganira n'abakinnyi ndetse n'abayobozi bayo, maze batubwira ibi bikurikira. Mu ntembero za mbere twari dufite ni uko turi mu karere kadafite siporo cyane. Uroye akarere ka Karongi, izindi siporo usanga zikiri hasi. Twumvaga twazamura umukino w'amagare muri Karongi, twumva ko dufatanyije n'akarere twazamura abafite impano, kuko habona abana benshi bagenda ku magare. Twumvaga ko babifitemo impano, rero bikagira icyo bibafasha igihe yabonetse ikipe, bikabafasha kubaka ejo hazaza habo. Uyu muyobozi akomeza avuga ko uyu mukino utoroshye kandi uhenze, bityo bikaba bisaba ubufatanye bwa bose kugira ngo aka karere kabashe kugira ikipe ikomeye n'abayikinira babashe kwiteza imbere. Igare ni umukino ugoye, kuko gukina igare ntabwo ari nka football, n'imbaraga kandi amagare arahenze. Imbogamizi rero duhura nazo mu byo twifuzaga, tugira ikibazo cy'amapiyese. Piyese ni ingorane cyane, kuko igare rizima rishobora kujya mu mwitozo wategura gakora ikintu ejo, umukinnyi ntaba cyitabiriye shampiyona kubera ko igare ryabuze piyese. Abakinnyi batangiranye ni ikipe bahamya ko ubushobozi babwifitemo, ariko bagahamagarira abaterankunga kubagana kugira ngo ikipe igere ku ntego zayo zirimo guteza imbere siporo mu karere ka Karongi. Hari nk'ukuntu ugira gutya watereka nko ku murongo ugatwara se, cyangwa wagira nk'imbere yundi igare rikaba rirapfuye se, cyangwa bikaba ngombwa kubura depanaje, ubwo birumvikana nyine uhita uva mu irushanwa. Ikipe yacu nyine dukeneye ubuvugizi kugira ngo nyine itere imbere, izamuke nk'izindi. Ikipe yacu urebye urwego rero ntabwo ari bibi cyane, bitewe n'amikoro dufite, ariko tubonye nk'abaterankunga cyangwa akarere nako kagashyiramo ingengo y'imari yako, ikipe yacu yakomera kandi twagira n'ahantukore hashoboka. Hari abandi bari burusheho kumenya ikipe ya Karongi, bakumva ko bakeneye kugira nabo icyo bayegera bayisabaho, bakanayifasha. Buriya itangazamakuru naryo mukomeje kujya mudusura kenshi, nabyo ndumva byagira aho bidukura n'aho bitujyana. Mutimu Kei Saidat wamamaye mu mukino wa duathlon nawe abarizwa muri ikipe, nawe yunga mu rya bagenzi be ndetse agahamya ko nta gihindutse bishobora kumusubiza inyuma. Imirire ye iracyari hasi cyane, kuko ntabwo wajya muri rongo deyi ngo uze kurya ibiryo bidafite intungamubiri nk'umuntu wanyonze rongo deyi. Ibyo bingiraho ingaruka zo gusubira inyuma, ku buryo impano yanjye ishobora gusubira hasi aho kugira ngo izamuke. Nubwo ikipe ifite ibibazo bitandukanye, ubuyobozi bw'akarere ka Karongi butangaza ko buzakora ibishoboka byose kugira ngo urubyiruko rwifitemo impano ruzigaragaze, by'umwihariko urwo muri ikipe y'amagare, cyane ko impano zabo ari ubukungu bw'akarere. Nababwiye ko ihari ekipe nk'iriya, ni ekipe akarere kagomba gushyigikira, kuko ariya zira mpano zabo. Navuga ko ari ubukungu bw'akarere, nabwo ni ubukungu bw'akarere, ntabwo twabwirengagiza. Iriya kipe nayo dufite gahunda yo kuba twayiba hafi, tukayishyigikira kugira ngo irusheho gutera imbere. Karongi Vision Sports Center igizwe n'abakinnyi 18, harimo abakobwa 4 n'abaterengeje imyaka 18 bagera kuri 6. Mu gushingwa kw'ikipe bikaba byaragabanyije ibibazo byo kuburaho gukorera siporo urubyiruko rw'aka karere rwari rufite. Faraji Nitegeka mu karere ka Karongi.